Oya. Kwahura na bya bikorwa by'ibiraya rero, ugasanga birakoheje, ugatuma tubwirirwa. Ubwanjye mfite n'ubwo kundesha kuko kujya nakoshwa n'abakobwa. Eh, kambyemere. Wapinde abakobwa ntubanje ahubwo. Nje kanigire no mu nzu, kanigire no mu nzu kandi wihute. Nta ribi, ndihute. Wihute sigo. Amakuru mwa? Ni meza, umeze ute? Akomera cyane. Amazina yawe batwita ngo iki? Tetagaje. Ah, Tetagaje. Ah, ugiye he? Ngiye hariya hirya, hari umuntu ngiye gusura nyine. Eh, ugiye gusura umuntu? Hari umuntu ngiye gusura hariya hirya. Wambwira akazina ke? Oya, ntabwo ari ingenzi nyine kuba nakakubwira. Eh, ni ibanga. Nanjye bibantumye ku muhanda kugura ikigage. Papa yarantumye kugura ikigage. Ahubwo se nose uwo muntu muziranye gute? Uwo muntu nyine ni inshuti yanjye, biri aho nyine tu. Eh, ni inshuti yawe, ni nk'inshuti za zino minsi. Nose uri kwibuka ko ejo ari kuri Noheli? Ni ejo ni kuri Noheli, ahubwo uri gutangaza iki? Ah, ndi gutangaza ikigage, singiye kugura ikigage. Eh, ikigage? Eh, bantumye na litiro z'umunyu, ah, umufungo w'amata na ni imitwaro ibiri z'imigati, ni umufungo w'amata. Ah, bantumye litiro y'amata. Eh. Mwese ko utari kuntumira ngo nzaze umwe? Ah, ntabwo nshakaga abashitsi. Ubwo se umushitsi w'umukobwa namuzana mu rugo nkamumaze? Bagusure, abandi se baba babazana ngo babamaze iki? Oya, nje abakobwa ntombizeraga, nje ntabwo nemeraga ko abakobwa bansura mu rugo. Reka da. Ntinyaga abakobwa. Oya, njyewe ntabwo wantinye reka. Nuko se mfatiye mu rugo byagenda gute? Oya, ntabwo nagufata, ntabwo nagufata. Ahubwo, Naza nkagutekera, nkagufurira, ejo ukazajya. Ukagira ute? Nkagutekera, nkagufurira, ejo nyine ukazajya mu minsi mikuru. Nose nacitse amaboko? Oya. Ahubwo Ese? ndibutse, uzi ko mu cikopo ya papa nibagiye kuyimesa. Eh, nibagiye guteka, nibagiye guteka igikoma. Ahubwo si hajya ugiye he? Ngiye kureba inshuti yanjye hano. Ah, nta kuntu wampa nimero zawe ra? Ya. Eh. Nzabiguha ubutaha tukongera guhura. Wareka nkanyaruka nkaja kuzana icyo kigage, ubundi nkarangiza tukajana. Nga ntari bigenda igihe kuki. Eh, ngiye kunyaruka nje nzana icyo kigage, nze tujane nyine, ngwerekeze ngo nyine ninsanga urenze mu rugo urakomeza, nje mu rugo. Ariko nusanga nyine turamanza kugera iwacu kugira ugere aho ugiye, ntari turamanza iwacu nkwereke papa. Ajya ngo ajya wambyega, wantekera, wadutekera nje na papa. Nkaragufurira nyine. Eh, aha byabaye. Ngagenda ujye kuzana icyo. Kamanze nzana icyo kigage, ndagusanga he? Ndagutegereza. Unantegereza. Ko ndi kubona uyu muhungu atinzira. Eh, Yesu we, reba n'izuba riranyishe, namutegereje namubuze. Gusa wenda mubikeye, reka amaguruke nigendere, n'ubundi nigira aho nari nigiriye. Nta myaka 100. Ewe we, yanjye ngo ni bubu ntiyari yazana n'ubu. Eh, mana yanjye, kukigira wasanga kitasubiye mu bakobwa kandi kiriya kigegera ngo ni bubu koko. Mana yanjye, nzagire nte? Sha, nikigera hano umva ndakiritura umva. Eh, ntabwo nabyemera. Bubu, bubu njenzi ntabwo yaje kumana ngave nta cana nzaniye. Ubwo se byashoboka nagitumye umusuru n'ibigage n'imigati, none ndebe nticyari cyaza. Wasanga nagitumye kwa nzoga irosha, wasanga kitagiye kwa ntuza. Mana yanjye, ako kanze ngitegereze. Mana, ni cyiza. Eh, bubu, eh, wowe bubu ni nkamwica ni ukuntu cyatinze, kaze shandaje nkwereke. Eh, uriya mukobwa ra, mbega ikizungerezi we. Eh, wasanga atari njye kije gusurara. Eh, ko sha umva, eh we, byiza birankunda gasha. Mbega, ariko cyabubu kiraza gisanga nabikurikiranye kare. Ewe we, kanigira nk'umusore nyine, abone ko ndi umujene. Chéri, ko kwigambisha bimeze bite? Ye mukuru wanjye. Naje, haguruka unsuhuze. Komera cyane. Nese uko usigaye ufashe inkoni ni gutyo wabaye? Ariko mwaramutse. Oya, Ubundi nanjye nyine nsuhuza. Ubundi bubu namutumye kugura umusururu. None se chéri, ko twavuganaga kuri WhatsApp no kuri FB nyine, ku mbuga nkoranyambaga, Ariko nawe uri kubona nyine amaguru gameze neza, do ndakomeye cyane, njye ndi umusore. Oya, ntabwo mbyumva. Ubundi Ubwo se ni gutyo wabaye? Twaravuganaga uri agasore nyine kanyongomeye kameze neza. Nanagutsikonera da. Reka da. Mfite insunikije. Nyine ubundi aka ni agatebe k'abashitsi. Wakwicara tukaba turaganira nyine nk'umuntu w'umukobwa nyine w'ikizungereza. Ariko ndi kubona atari weho nyine, tuwagira ngo Oya, bantu. Shiramo intera, shiramo intera. Oya. Wenda nyine wishiramo intera, wenda wegere nk'aha ngaha nyine kugira ngo baraza ajyara ngo twinywere agasuru. Ubundi njye mfite umwana w'umusore. Mfite n'umwana w'umusore se? Ariko nyine uwo musore ntabwo yanduta. Iyi ntabwo yakuruta. Kuramo ingofero turebe Oya. ukuntu Oya. umeze. Oya, ubundi njye ndi umusore, umva, ubundi njye ndi umujene. Nakubonaga kuri Facebook no kuri WhatsApp, ego ko man, nkabona uri akajene, none ni gutyo umeze? Ah, ko nanjye nanagutsikonera da. Ego. Mfite insunikisho, ureba uku nguku. Cyane gusa urukundo ntabwo buri umuntu w'umusaza. Ese wa muhungu wawe yagiye he? Ubundi namutumye kugura ikigage yitwa Bubu. Yitwa Bubu? Ubundi ni umuhungu uteye nka guca. Ikigogari nyine ukuruta, wowe uri umusaza, urashaje, ntabwo navuga. Ubwo se kariya kana kanje karuta koko? Mbese banza urebe chou-fleur wazibonye? Chou-fleur se? Ufite imvi, usigaye wambara ibigofero bishaje, ugendera ku nkoni. Umva, iri koti ryanje baryita bazi ngiki? Bazi Iyi ngofero yanjye bayita bimbwiye iki? Noneho uri kuze kuvuga ati ngo umusore wanje aranduta. Ubundi njyewe kera, ubundi kera nkingana nk'umuhungu wanje nashaka ndajya ibyana. None igihugu cyanjye nagitumye kugura ibigage, wasanga icyo atari byo kibereye. Washaka urajya ibyana se? Ubwo uri kubona wajya ibyana ibihe kandi uri muzehe ushaje? Wahuje urirebera mbese, uretse ibyo tugiye gukurikiza mu kanya numara kunyemerera. Turakuzirikizaho ibiki? Mu nzu ndaharagize, buki yanjye ntocyayimeshe cya bubu, mana yanjye. Buki noneho basigaye bari kumesa. Oya, nako ndavuze ngo nyine dusigaye turateka ibyo byiza kubera ejo kuri Noheli tuzajya n'inyama. Uzi ko Ese warara hano ngaha ejo nka mukazavana? Tunywaga n'itabi rivanze n'inzoga, ubundi twebwe ntacyo tubaye. Ego, iyo nzoga yitwa ngo iki? Iyo nzoga yitwa mahubanenga. Mahubanenga. Kubera nje nitwa mahubane, yitwa mahubanenga, hageneweho niweho najyaga ndabona. Iyi ni njyewe, turi kubona ukuntu umeze se, ariko weho urashaje, dore ibikora. Nta cyahindutseho. Aka gapataro ubundi nakaguze, iyi pataro ubundi nkengana nkawe nayiguze 18,000,000 n'amagarama 38 na santimetero 15. None weho wabaye neza, yewe wasanga ntibeshera, ewe we. Oya, ntabwo wibeshye, ni njyewe. Umva nyine. Ni njyewe uri Nta kuntu twaba tugereye aho ngaho mu nzu tugategereza igihungu cyanjye nyine kikaza kigasaba tumaze kugira uko twigenze. Nta kibazo, nta kibazo, ngwino tugende icyegezo. Tuhaguruka twigendere rero. Pa! Papa! Papa yagiye he sira? Sinari nsize yicaye hano ngaha antumye ikigagera. Dore inkoni ye iracari hano. Si wambyaye yagiye kwa nzoga irosha se? Wapi? Kubaga agasafuriya ntabwo biba atari urutoki. Ejo nibwo bazatora kubera ari kuri Noheli. Ntabwo yaba yagiye kuvumbura. Ese papa yaba agiye hera? Nari musize hano ari kumbwira ati ntashoboye no kugenda. Ngagiye guteka ibijumba bya birayi yabihase. Ikigage rone arebye nabi nta kintu. Nose ubwo aha ngaha nari nsize yicaye yaba agiye. Harakinze se? Wapi, harakinguye da. Papa yaba agiye hera? Pa! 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 Oui. Niko wabangutse mwa. Nose ko wagiye mu nzu wagiye gukora iki? Deni intebe wayitaye hanze. Ikwibaza iyo batwiba. Ko shayi mu inkoni yanjye ndayiguhaye kandi bubu. Uyu inkoni nyisanze hano hakinze, sinzi ukuntu byagenze. Noneho ntabwo nayinjiranye. Iyo wagiye kuryama saa saba. Bigage ndi kubona abizanye mwa. Bigajya nabizanye. Ahubwo oya, Umva rero. reba ukuntu bambwiye. Barambwiye ati kugipunguza bisaba kugira ngo tuhashire inoti ya 5, turangiza gushira inoti ya 5, duteke n'umutsima tuhakaragira ku gafuniko, tumara kuhakarikiraho umutsima ngo dushire n'igice cya makumyabiri Ariko sha n'atanu. bubu, ndakuzi wowe ushaka. Kugira ngo nshire inoti ya 5 utiyifunga. Oya. Uyisubize muri za ndaya. Kandi ariko umucuruzi ambwiye. Ceceka. No, ariko ubundi wari waheze sha. Oya, ni nyine ubwo nibagiye kukubwira sha, nari ngiye kugura ikigage mpura n'umukobwa. Ehe, si byandi nakubwiye usigaye Oya. ukunda amajipo. Oya, ntoya, ndangaye. Ariko nyine, mbwira ukuntu byagenze rero. Nyine twahuye. Umva rero nkubwire, nanjye mfite icana hano mu nzu, ariko ntuje. Wiki? Mfite icana. Oya, uretse ndebe. Oya, uretse kure nyine, banza umbwire ukuntu icyo cyana cyawe byagenze. Nyine nje twahuye, arambaza ati nitwa nde? Namubwira ko nitwa Bubu. Nanjye kumubwira ko nitwa Bubu, arambwira ati sino, ndamubaza ati none gujye, arambwira gajya gusura umusore hano hirya. Nuko namubwira ngo nampereke nantegereze sha, nsanga yagiye nyagupfa. Cokoze. Urabizi ibintu ankoreye sha, aragashaka na Tereza mutera ibitero. Uzi ibintu ankoreye? Arambwira ngo mutegereze umwami. Ndi kumva ibyawe ari amaganya gusa. Icyo cyana rero cya cyana cyaje kunsura, tujya mu nzu. Pa, ufite icyana? Tukigera mu nzu, tujya munsi y'intahuriro kugira ngo utadusanga nyine tukijya. Turabikurikirana none ubu twaje. Yamo chikopa wayimeshe? Nuko sambwe ntabwo nayihishe. Wayihishe. Muri njye nayihishe kugira Ya kariso yanje ube wayimanuye kuri rwa murambizi. Aho ko yandi yawe niyo twashashe. Ariko nyine uretse Oh, icyo cyana, tuvuga gake kitatwumva yigeraho, tuvuga gake kitatwumva, kugira ngo nyine nawe kuva nyine nk'umuntu w'umusore bitaza kugira. Ari muno mu nzu? Iya, ari umwe mu nzu. Kamanze ndebe ibijumba byanje, kamanze ndebe ibijumba byanje. Umva ako babuza ntaribwe nanjye kanze n'inkora ibyanjye. Kamanze ndebe ibijumba byanje kuko nyine. ntumukoreho. Pa, papa. Nibiki sha? Ko ibijumba byanje wabiriye? Ariko bubu, ushaka kuneza umukobwa kuko neza neza neza. Nose njyewe ikijumba ni nasize hano ngaha, cya kindi cya nani narumyeho cya nyina wa dada. Ubwo si ubwo ariko bubu wewe wagira uko wigenza utari. Ijoro reka sha, wacana kanze naje ndaguhubura. Ngo wagize ute? Ndaguhubura mwigi. Ngo wagize ute? Nariye ibijumba kuko n'uwabitetse. Uwabitetse ninde? Ndetse ndebe. Nuko se ntabwo ari uwo mukobwa wari wabitetse byandi wari wavuye kugura nimugoroba? Uwuhe? Uwo nguwo se uri aho mu nzu. Ndetse ndebe niba ndamubona. Kuko wibesha ugira icyo umutwara wayigeraho. Ehe, papa yazanye umukobwa, papa yazanye umukobwa. Uyu mukobwa pa yitwa nde? Wibura bwejo kora nsohokera mu nzu, ubundi gira vuba vuba cyangwa usohoremo na nabi kari uwo mukobwa wibesha umukozi n'imitwe y'intoki wanjye geraho. Bubu, sohoka ubundi gira vuba vuba, gira vuba. Ehe. Uriya mukobwa w'abandi. Izo ntoki zamukozeho. Ibi byose ntabwo nsanze wabimaze. Umva, muhamagara, yambwiye ngo yitwa Nera. Nzi uri kumbaza amazina. Nyiramakangaraza we. Oya, nako yitwa Kansirida. Oya, yitwa Teta Gaju. Umva Teta. Karame. Ngwino, ngwino wereke cya gisore canje. Wakibonye igisore canje ni ikiboga. Uzi ko nindi kumurebera mu mwijima ntimenye uwo ari we? Amakuru? Ni meza. Ese wowe uraduhehera ku muhanda? Umva baragu. Ahubwo se ni wowe muzi? Muzi. Oya, iwacu ni hano. Ahubwo uyu bamwitaga papa, aracanganyikirwaga. Ego. Umva rero bubu, twumvikane. Umva rero, kuba nawe utumye ibigage ukabizana bikaba tubishyize mu nzu ntibivuze ko wanjyana n'umwana. Nose kandi uyu ngunje twahuye akabyago yankunze. Muziranye he? Ngo yagukunze, ngo yemuko uyu muhungu uramuzi? Uyu nguyu twahuriye hariya hirya ahubwo. Ayiga data we. Are we. Bubu nanone. Nanone ikisi njyewe umukobwa yankunze. Ehe. Wowe yigeze agukunda? Wamukunze muko? Ehe, mu rugo rwande. Mukunze, ahubwo wewe ndi kubona ushaje, uyu nguyu niwe turi. Muraba mu rugo rwande. Ahubwo se- Oya, muraba mu rugo Oya, rwande. pa, Ntabwo mwankira. Unyine uretse, uretse. Mwebwe icara aho ngaho. Ni Njye ntabwo icara. mwankira. Mu rugo rwande yemwe, mu rugo rwande. Ahubwo kankubaza. Ehe. Umukobwa yageze mu nzu gute? Yageze mu nzu gute? Ehe. Nicarane nawe. Mushyiremo intera. Mushyiremo intera. Iyanjye. Mushyiremo intera, njye ntabica. Ibyo si birakureba. Inkoni yanjye reka. Mvuze ngo iki? Umva rero bubu, twumvikane. Uyu mukobwa uramureka cyangwa uje gushaka urugo rwawe? Oya, njyewe uyu musore niwe turi bubane, wowe nakwanzura umusaza ushaje. Twanaje no kwikondeshereza. Babarire. Namaze kugira uko nigenza cyangwa nashaka iyo uje. Umaze kugira ute? Namaze kugira uko nigenza. Ye mukuru. Nagutanze kurya imboga. Byabaye. Oya, none se ko yamfashe? Yagize ute? Umva, witonde, ni wahonyoheje, ni wahonyoheje utanareze iki cyana cyanjye, dore kukigeraho umwoca wabibwira n'umudugudu rwose. Yakoshe se ari woho nawe nini? Umukuru nini? Nuko se kuba ndi umusaza, abasaza ntabwo tuba twaracanganyikiwe, tuba twaracanganyikiwe, niyo mpamvu yanyoheje, nuko tugira uko twigenza. Natangiye. Ata bya bijumba yambwiye ngo nimbifate mbiteke, nuko maze tubinywesha amazi nyine arangije atangira nyine kuzajya arangira nka gutya, nuko nyine Ibyo ariko niba ubwo umupira gugukwiye. Niba ari ibyo katwigenda tuje no kwikondeshereza. Umva rero bubu, twumvikane mbere kabiri wagiye ejo ni kuri Twigende. Noheli, bya bigage wibashe umugore wanjye. Uretse njyana kimwe, uretse njyana kimwe. Twigende. Tuzagura ibindi. Tuzagura ibindi.